nizera mu rukundo ijana ku ijana. None niba urwizeramo ni gute uri kumbwira ibintu byo sinibaza yuko nge nasohoka mu rugo ngo nduvemo kubera mabukwe tubana mu nzu wanzengereje. Uwo mabukwe wanjye tukaba twamushakira indi nzu tukamukura mu rugo rwacu akagenda akabaha. Hano none waba usenye byanyabyo ari we ntago byumva gufata nyoko buko ukamukora ngo mu nzu njyewe mve mu rugo rwanjye n'umugabo wanjye dukundana. Uretse no kutaruvamo ahubwo n'uguhora urira umunsi ku wundi. Ari uzi nyoko buko wakubangamiye ibintu byo kumva amabwire ngo mama yambwiye bigatuma umugore wawe ataba comfortable mu rugo rwe mugatangira kubera umufamiye ye. Kubera famiye biratuzengereje mwababyeyi mwe mujye mureka niba abantu bikundaniye mureka kubavangira mu ngo zabo. Njyewe rero akankubwire Gyozo as long as njye n'umugabo wanjye tumeze neza famiye y'umuhungu izagutandukanya n'umugabo. Ntago bishoboka. Ari ngambwira ariwe bibaye. Guys ntago bishoboka ntago njyewe ari birashoboka. Muraho neza nshuti bakunzi banjye mbahaye ikaze niba uri mushyashya hano kuri no YouTube channel ya Listanika TV show muhaye ikaze cyane nkubwira ngo ukore subscribe. Hanyuma niba uri umusangwa ndagusuhuje cyane muhaye ikaze nkubwira ngo warakoze gukora subscribe kuri no YouTube channel ya Listanika. Ndabashimiye cyane tumaze kugira ibihumbi 9 birenga turi mu nzira zo kugira ibihumbi 10. Ndabashimiye mbikuye ku mutima muri abantu b'agaciro cyane mu buzima bwanjye. Uyu munsi rero ntago ndi njyenyine muri studio zanjye ndi kumwe n'umuntu mukunda dukorana akazi mbamo ka buri munsi ko kwaktinga muramuzi Miss Gihozo, welcome. Thank you. Ukono nitonze ngende mu mujyi wawe Gihozo, welcome. Thank you. Nize umwana nabo marayika umva urasa neza cyane. Merci beaucoup. Na urasa neza we n'ibisanzwe. Urasa nka marayika Kigali. Hanyuma rero nari ndwaye kukwakira ahangaha tukaganira. Umva ndishimye cyane kuba mwakiriye. Nanjye ndishimye cyane kwanzanye kuri Listanika. Izere ko mumeze neza. Mutubwire muri kubona asa gute Gihozo? Arasa na bike pe. Bicyango bike bisa nanjye. Ngenda sana bike cyangwa bike bisa nanjye. Bike bisa nawe. Murakoze cyane. Aha, Gyozo rero umunsi mufite nk'umutumirwa wanjye. Hanyuma ni byinshi tugiye kuganiraho abantu bamubonaga muri filme batazi ngo Gyozo ni muntu ki. Ese urubatse are ikibazo abantu benshi bakunda kwibaza ni icyo kintu ngo cyahise urubatse shakira banga uri umukobwa urubatse nyine ugiye kutwibwira tukumenye n'abakunzi bawe bagukunda bari hano nabo babashe kukumenya. Murakoze cyane. N'ibisanzwe n'ubundi nitwa Gihozo. Nitwa Gihozo Josephine Teta Sapuna Era Merci niyo mazina yanjye. Ariko amazina ari kwiranga muntu ni Gihozo Josephine. Ubwo umuntu anyita uko ashatse bitewe n'izina akunda. Nkaba mu buzima busanzwe ndi umukobwa. Umuntu ufite yerekwa ritambutse. Ubwo ufite yerekwa ritambutse. Okay, mu buzima busanzwe ndi umukobwa nkaba ndi umukinnyi wa filime ndetse nkaba n'umunyamakuru. Nishimiye kuba ndi hano. Ubwo nizere ko ako kantu k'ubunyamakuru gatindeho. Ndi umunyamakuru nkora kuri televiziyo yitwa Izuba. Iba kuri chaîne n'ubundi zino ziba kuri free to air ushobora no guca kuri Star Time ibiriho. Nkoresha n'imbuga nkoranyambaga kuri Instagram nitwa ushobora kwandikamo Gyozo Josephine cyangwa se ukandikamo Miss Independent 2017 ushobora kwita mbona rwose waba nkunda tukiganirira. N'izindi mbuga niko nitwa ubwo hari hose ushobora kumbona byoroshye. Okay. Ndizere ko mwabyumvishije bakozi bacu. Gihozo ni umukobwa mwiza witonda.
kantu ko kwitonda kuna abantu banzi nk'umuntu nyine utitonda nicyo kintu kiba kirenze kandi sha mu buzima busanzwe nditonda aritonda cyane pe aritonda ariko mu mazina avuze njyewe hari akandi kazina namwise ku giti cyanjye bitewe n'ukuntu mubona abantu mukurikirana imbuga nkoranyambaga ze yazibabwiye n'abantu mufite nimero mureba WhatsApp stati ziwe hari akazina agiye namwisega umva giho niba nakwita nyirarukundo harya uyashana ntabwo ushobora kumva ukuntu ntabwo icyo kintu ushobora kucyumva ariko ndabikubwira stati zawe zuzuye urukundo zuzuye nyine umva gihozo ni ninde wa postinze ibintu by'urukundo ni gihozo ibihinde byose indirimbo zose z'ibihinde aba yazipostinze mbese nyine ni umukobwa wuzuye urukundo umuntu ukundana na gihozo cyangwa uzakundana nawe ewana azaba aguye ahashashe umva njye hari ikibazo nshaka kukubaza mpora nibaza kubera icyo ugira urukundo rwinshi cyane njye urankurura stasi zawe zirankura oya njye nizerera mu rukundo wow nizerera mu rukundo nkunda n'umuntu ugira urukundo rwinshi narukubonyemo rero yaba mu postinga yewe na gutya ni ukuri ugira urukundo ni wowe muntu twakura mu bantu dukorana ukatubaza mumeze mute nyine ugira urukundo pe njye mbabarira uyu munsi umbwire ku kintu kijyanye n'urukundo umbwire ese ibintu by'urukundo byakujemo kuko ufite urukundo rwinshi cyane nibaze kuri kuvuga urukundo nkumva nari gusa merci beaucoup ku bintu bijyanye n'urukundo urukundo ndarukunda and narwo rukankunda donc ndi inshuti y'urukundo njye n'urukundo turakundana ako kanya urumva hanyuma rero y'ibyo byose kuba nkunda urukundo abantu benshi bakunda kwibaza icyo kibazo bakambaza ngo bakanibaza baribaza nanjye bakambaza kubera iki ukunda gupostinga urukundo abandi bakongera bakambaza ese urukundo ugaragaza nk'abantu benshi tutarahura mu buzima busanzwe bandeba kuri social media bajya bambaza ngo ese urukundo postinga uranarugira mu buzima busanzwe ikintu gihari rero ni uko urukundo ntabwo rujya rwihishira abantu benshi barabizi bajya bakunda urukundo ntabwo rwihisha donc urukundo ruba rumeze nka kwa kundi umwotsi uba umeze umwotsi ntabwo ushobora kuwuhisha ibintu byose wakora ntabwo umwotsi ushobora kuwuhisha rero ni kimwe n'urukundo urukundo ahantu rurigaragaza kandi ruraganza so rero urukundo abantu benshi babona kuri stati zanjye ndenze rwa rukundo rwo kuri stati ahubwo mba numva ibintu byose bindimo uburyo bwose mba niyumva mu rukundo nakabipostinze basi kugira ngo n'umuntu udakunda yumve ko urukundo rukiri n'umuntu utizerera mu rukundo basi arwizereremo gusa muri kino gihe urukundo rusigaye rubamo challenge nyinshi kugeza ahandi nanjye ubwo nsigaye mbira nkavuga none se Imana ko ari urukundo kubera iki twebwe abana b'Imana twebwe urukundo dusa nkaho rurimo gucendera ruri kutuvamo kubera iki bisigaye bincanga uri kubibona ukuntu urukundo ruri kugenda gake rwakonje rwara hahandi umuntu asiga kubona wana postinze akahita abona nk'umusazi ariko ntabwo navuga ko ari ahantu hose bake baracyarufite ntabwo nanone twabyitirira ahantu hose ntabwo ari hose ariko nyine ruri kugenda rucendera mu bantu ejo bundi noheri iba n'ubunani umwaka uri kurangira kera twajyaga tubona ababyeyi cyangwa se imiryango itumirana cyangwa umuntu yaba ari kuri noheri umuntu ufite wakaba yakubwira tuzaze dusangire noheri nyine ukabona abantu bafitanye urugwiro ariko ubushize ngiye naratunguwe nta n'umuntu wigeze ambwira ngo mbese wari ni ukuri kw'Imana nta n'uwigeze ambwira ngo ese wari ahubwo nabonaga noheri nziza cyakoze noheri nziza mwarazitubwiye ariko kera umuntu yakubwiraga noheri nziza anagutumira wowe utabonye n'icyo kurya akaba yakiguha ariko abantu b'iyi minsi sinzi ukuntu byagenze sinzi ariko namwe mubibona cyangwa mwabibonye iyi myaka iri kugenda itugira turi kuba abasirimu cyane urukundo rukagabanuka njye niko nsigaye mbibona noneho muri relationship z'abantu bakundana byo byabaye uruvange irondo ryivanze n'amabandi usigaye usanga urukundo rusigaye rumeze nk'urucurano ugasanga nkwereze nk'urugero gatoya ku bijyanye n'urukundo ngiye rusigaye runcanga ndarukunda ariko rimwe na rimwe rukamiriza challenge ejo bundi hari umushuti wanjye amaze hafi imyaka 2 akoze mariage yari umukobwa yarababaye mu rukundo ahura n'umusore nawe wababaye mu rukundo nyine kwa kundi uhura n'umuntu mwese muhuje nyine
desti zanyu donc ibyifuzo byanyu n'ibyerekezo bimeze kimwe. Yes, ugasanga uwo muntu murahuye mwese muhuje ibibazo, mwese mugiye guhozanya, ugasanga muhuye mukundana. Umukobwa yakundanye n'ingero nyinshi, ariko mfite babiri bo bagize nyine ibibazo mu rukundo kandi birantusha nanjye ubwanjye. Umwe yakundanye n'umuhungu, ubwo ngiye guhera kuri uyu umaze imyaka 2 muri mariage, akoze mariage. Yakundanye n'umuhungu imyaka 4. Barakundana imyaka 4, urumva imyaka 4 ni myinshi, ntago ari imyaka mike kameme. Ntago ari imyaka mike. Kwa tutirengije ko n'abakundana amezi 5 bakata bakora mariage, ariko imyaka 4 kameme mama muziranye. Niyo waba uri kure y'undi ariko muziranye. Ari bakundana imyaka 4. Bakundanye imyaka 4 kandi baba mu gihugu. Urumva imyaka bari myinshi kameme. Bageragere rero babona ko bagomba kubana. Bapanga mariage, ariko haza kubamo ikibazo. Nyina urumva umusore yabanaga na mama we. Urumva gusiga mama we akajya kwitaba kutabana n'uwo mukobwa, agasiga mama we biragorana. Biba ngombwa akajyana nande na nyina, donc akora mariage n'umukobwa ariko akaba ari kumwe na mama we umusore. No kuvuga mama we yamujyanye mu nzu yego y'umugore nyine bagiye kubana. Yego. Urumva umukobwa yamutwaye atwite. Urumva aza no kwitabyara, urumva mu mwaka umwe yahise abyaramo, urumva bakoze mariage mu mwaka umwe barabyara. Nyina w'umusore akiba muri urwo rugo. Urumva hano uri kumwe na nyoko bukwe, hari utuntu tumwe na tumwe urakora nk'umubyeyi. Wenda twebwe abakobwa tuba dufite ukuntu twakuze bitewe n'ahantu wakuriye, ugasanga hari ibintu bimwe na bimwe udakoze neza. Ugasanga nyina w'umuhungu ugasanga nyine ari kumuteraho comment zitari nziza, ibintu sibi. Umukobwa biramubangamira pe. Handi yagisha inama inshuti n'abavandimwe, nawe yakuganiza nko kundi kukubwira ati ngewe mabuko arambangamiye ku rwego udashobora gutekereza. Nk'ibikisi ubwo mukobwa ntabwo yarazi guteka, ntabwo urumva ntabwo ashobora kukubwira kameme ibintu byose, ariko nyine yakumvisha ku buryo ki nyine mabuko amubangamira mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Amwangisha umuhungu, donc amwangisha umugabo we. Avuga ati ngewe mabuko sinyihumeka, sinyituza ibintu byose. Asigaye agira gute abibwira umugabo wanjye, amubwira ko ntari umugore mwiza, umugabo nawe agataha ambwira nabi, kugeza aho umukobwa agize gute yahunze urugo. Afite umwana w'umwaka umwe, ahunga urugo, ubu baratandukanye. Umukobwa yaje yarahukanye, no kwakukana mu Kinyarwanda niko babyita. Ajyana n'umwana we aramureka, aramujyana, arasigurwa. Aramubwira ati rero mu gihe washimye mama wawe kibina kubwira ngewe kuruta uko ngewe nakubwira nk'umugore wawe umuntu twakundanye imyaka ingahe, ugashima ibyo mama wakubwira, ndagiye. Uwo n'umwe agiye kubera mama we. Ejo wundi rero umushuti wanjye yakundanye n'umusore imyaka 7, wenda we ntiyabaga mu Rwanda, yabaga hanze. Nawe bagera igihe babapanga ibijyanye na mariage, ariko bapanga umuhungu ari hanze, ari muri Canada, umukobwa ari hano mu Rwanda, na famille y'umuhungu iri hano mu Rwanda. Umuhungu ahuza umukobwa ahuza n'umukobwa na famille yiwe, baramubona ariko ntibamwishimira. Iwabo w'umuhungu bakajya babwira umukobwa ati umuhungu wacu ntabwo mukwiriye. Umukobwa kumva nyine ko by'ababyeyi ntabwo yabyitaho. Iwabo w'umuhungu bakajya bamubwira ati uyu mwana w'umukobwa ntabwo mugomba kubana. Umuhungu ati ibi bintu ntabwo bishoboka, ngewe uyu mwana naramukunze, imyaka 7 tumaranye, ndamuzi bihagije. Ibaza imyaka 7. Ari imbabara utekereze imyaka 7. Nese imyaka 7 iwabo w'uwo muhungu ntabwo bari bamuzi. Reka hari ukuntu ukundana n'umuntu abantu batazi ko muzabana, bagakomeza nyine bumva biraho. Ariko ugasanga akenshi bashiki b'umuhungu niwe bamubwiraga turiya mukobwa n'umusire queen nagakubereye ibiki n'ibiki, nyine bimwe by'abakobwa bumva nyine musaza wabo ari igitangaza. Umuhungu yanga kubigendera, aravuga ati ngiye naramukunze, ibyiza n'ibibi bye ndabizi, nzabyihanganira nta kibazo. Umusore arahatirije kubera urukundo, arifasha avuye hanze, araje. Ugumva yaramaze hafi nk'imyaka 3 aba hanze, ariko urumva yagiye n'ubundi bagikundana barakomezanya. Hari umuhungu aragaruka, bapanga mariage, babana iwabo w'umukobwa kuva kuri bashiki be kugera kuri papa, donc kuva kuri papa kugera kuri bucura bw'iwabo. Nta muntu umwe akundaga uwo mukobwa, ariko barabana ari kubera urukundo. Yes, voilà, nta kibazo. Urukundo ni rwiza pe, ngenda na rufana. Ariko muri kino gihe ari dusigaye twirengagiza yuko, ubwo reka ngaruke ku bintu kubyabayeho nyuma yuko babanye, nyuma yuko famille y'umuhungu itemeye umwana w'umukobwa. Baragiye barabanye, ariko ntabwo umukobwa yagize agira amahoro kugeza na n'isaha.
ahora arira, baracyabana ntabwo baratandukana, ahora arira buri munsi, famiye y'umuhungu ntabwo bankunda, ahora mu mushiti wanjye. None se ariko umugabo waramukunda, aramukunda. Waba udakunda umuntu se ukemera ko mubana? Ntabwo byakunda. Ariko bafite urugo rwiza. Ubwo se urugo rwiza ni uruhu umwana w'umukobwa ahora arira kubera famiye y'umuhungu. None se famiye y'umuhungu se urugo babana mu nzu, siwe n'umugabo we babana mu nzu. Noneho ikintu gisekeje, umuhungu urumva iwabo bari muri process yo kugira ngo bose bamusange hanze. Bose baragenda bajya hanze, urumva bashiki be bose hafi ya bose bari baragiye. Urumva n'umuhungu abafashe ababyeyi bwe babajyanye Canada, n'umukobwa barajyanye. Ndakubwiza ukuri ko umukobwa buri munsi yicuza n'ikintu cya donc nubwo yajyanywe n'urukundo, ariko akakanya waravuga ngo kuba famiye y'umuhungu itankunda irambangamiye. Iyo nza kubimenya mbere yuko byibuze nkamenya urwango bamfitiye uko rungana, sineko narabanye n'uyu muhungu, ariko kubera urukundo ari famiye z'iyi minsi. Niba ko kundi nawe uvuga ngo uri guteganya gushaka, niba ufite umuntu mukundana, mbere yo kugira ngo ujye kwishora mu rukundo cyane ngo winjire in deep mu bintu byo kubana, banza umenye ko famiye y'umuhungu igukunda. Buriya famiye y'umuhungu idakunda ari oya nanone aho ntabwo twakumvikana. None se ni gute njyewe umugabo wanjye yaba ankunda nanjye mukunda, hanyuma nkamwitesha cyangwa we akanyitesha kubera famiye yiwe? Ibyo bigatuma tutabana twebwe hagati yacu njye nawe dukundana. Si urumva ibyo bintu njye nakubwiye ngo mushobora kuba mubana ariko mu rugo amahoro yo mu rugo aragorana. Aburira hehe se umugabo wanjye ankunda? None se bashiki b'umugabo, mama w'umugabo hari ubwo tuba tubana mu nzu, si njye n'umugabo wanjye. Rega urugo ni urwa babiri. Yego niko tujya twibwira ngo urugo ni urwa babiri, ariko ntabwo urugo ari urw'abantu babiri gusa. Ari buriya reka mubwize ukuri, kubera iki bavuga ngo umukobwa azava iwabo asanga umusore bajye kubana? Kubera iki umuhungu atakurongora ukaguma iwanyu? Nyine oya uvuye iwanyu kugira ngo ujye gukora iki? Ujye kubaka urwawe nyine. Ujye kubaka urwawe, ariko uvuye mu muryango. Nino ukuntu twebwe twishyizemo twumva yuko ngo urugo ari urw'abantu babiri gusa. Ari ntabwo urugo njye wenda reka mbivuga na experience ndagira yo kuvuga ngo mvuye mu rugo ngo ngiye kubaka ngo nshinze urugo, ariko tugendera ku ngero z'ibintu bifatika bibaho kandi bisanzwe biriho. Niba koko akakanya tuvuga ngo mu muco nyarwanda umwana w'umukobwa tuvuga ko kundi basora umukobwa, umusore umusaza w'umukobwa niwe umutanga. Abagutanze ugiye mu muryango w'umuhungu, akenshi bivugwa yuko iyo umukobwa avuye mu rugo iwabo akajya donc agashyingirwa, aba agiye gukora undi muryango iwabo w'umusore. Ni nk'aho abagiye mu wundi muryango. Abagiye mu wundi muryango ni nako mu kinyarwanda cyiza babivuga. Yego. Kubera icyo noneho bivugwa ko abagiye mu wundi muryango ni umuryango wa hehe w'umusore. Ngaho utekereza iwabo w'umusore batagukunda kandi mugiye mu muryango w'umusore. Oya ariko nanone kuba batagukunda yego birabangamye, ariko ntibyaba intandaro yo gutuma utabana n'umukunzi wawe ngo nuko ngo mama we ngo bashiki be ngo batagukunda. Noneho ari mwabana. Je ntago ndi kumwe nawe. None se uwo wasenye uzi impamvu yasenye? Sinayikubwiye ko ari uko nyina w'umuhungu yamubangamiye. Ariko urumva we barabanaga mu nzu. Nje ndi kuvuga nti njyewe tutabana mu nzu, njye n'amabukwe na nabo bashiki be, niki cyankura mu rugo ngo urugo rundanire? Barayo kure nanjye ndi kumwe n'umugabo wanjye, kandi n'uwo nguwo abanaga na nyirabukwe mu nzu. Mumbabarire gazi, mumbabarire, gusa njyewe nizerera mu rukundo 100%. Sinibaza ko njye n'umugabo wanjye dukundana atumvisha amabwire ya mama we. Sinibaza yuko njye nasohoka mu rugo ngo nduvemo kubera mabukwe tubana mu nzu wanzengereje. Njye n'umugabo wanjye twakicara tugashakisha uburyo ki twagikemura. Uwo mabukwe wanjye tukaba twamushakira indi nzu tukamukura mu rugo rwacu akagenda akabaha. None nibwo wabusenye byanyabyo. Ari we ntago byumva gufata nyoko buko ukamukora ngo mu nzu, ahubwo se aho kamuzi wowe witera ugafata mama w'umuhungu, donc mama w'umugabo wawe ngo mumukure mu rugo rwanyu ngo mumujyane
abamama murabazi no batera wait reka nkubaze uwo mugabo yaba nkunda cyangwa yaba akunda mama we ari umubyeyi bavuga ngo iki akabura nikaboneke n'iki oya akabura nikaboneke n'iki nicyo gituma Bibiliya irabivuga nicyo gituma uzava kwa so na nyoko ukajya gushaka nyine ukagira umuryango wawe none mama we yatuma umuhungu atubaka ngo mpaka ngo ntiwajya ngo kumukodeshereza cyangwa se ngo umushakire ahandi aba arise njyewe mve mu rugo rwanjye n'umugabo wanjye dukundana uretse no kutaruvamo ahubwo ni uguhora urira umunsi ku wundi ari uzi nyoko ko wakubangamiye uzi nyoko ko utagushaka abantu batubwire muri comment ari wowe urabizi ari ndabikumvisha ubyumve neza ahubwo Imana izakurinde kujya nyoko ukubangamira abantu babitubwire muri comment ari hano hari ingo nyinshi zirenga ibihumbi zibangamiwe na ba nyirabukwe mu ngo zabo ariko bakirurimo batanu hari n'abaruvuyemo ngende kugwereza ingero ni nyinshi ari ubwo bazi icyo bashaka arewe ngo bazi icyo bashaka cyeka niba batari bakundanye n'abagabo nago buretse ari hari ukuntu umugabo abagukunda pe abagukunda ariko si bajya bavuga ngo abahungu na ba nyina ngo abahungu bumvikana na ba nyina ngo abakobwa bumvikana na ba se ari niyo umugabo yaba agukunda bingana iki muraza kutubwira niyo umugabo yaba agukunda bingana iki ku izina ry'Imana sindi burahirire ngo wenda ngo niko biba total 100%, ariko niyo yaba agukunda bingana iki ijambo nyina mubwiye niyo mwamuri mu gitanda araryama akabitekereza akavuga ati ese mama wanjye kankunda dore ko n'abakobwa niko tumeze mama wanjye ntago anyifuriza ibintu bibi twese niko tuba tuvuga mama wanjye yarandeze yarambyaye ntago anyifuriza gusenya ntago anyifuriza ibintu bibi ese ibintu mama bambwira kuri uyu mugore wanjye hari abanyirabukwe bateranya abakazana babo ndabizi ibyo bintu urabizi yoko buko akagenda akaguteranya ku mugabo wawe akaguteranya hahandi amubwira n'ibintu bitanabaho ariko umugabo wawe agukunda ntago ibyo ngibyo byatuma kuba gukunda arakomeza akikiriza ngo nta kibazo ariko wowe nk'umwana w'umuntu twebwe tugira amarangamutima ni wirengagize ko ufite amarangamutima ariko wa marangamutima yawe uragenda ugashengurwa mu mutima agahinda kakagenda kakakwica ibiryo ukabirya ntibimanuke dufite abantu no muri comment abantu babitubwire urasanga ufite n'inshuti zawe cyangwa abaturanyi bawe babayeho gutyo ari hari abantu hano hanze ahangaha barya n'ibiryo ntibimanuke bananuka bagashira bakuma kubera agahinda kabanyirabukwe bababangamira kandi barabanye n'abakunzi babo babakunda n'umugabo wakajya atakaguhereza amabizu pe muryohe mumeze neza n'abashyitsi bakabasura bakabona mumeze neza ariko wagera mu cyumba amarira agashoka kurya ibiryo ukabirya bitama amarira kubera abanyuko none icyo nshaka kukubaza ni kimwe tutari bwumvikane uwo mugabo ubona ibyo byose biri kuba ubona iyo situation iri kuba arakomeza akabona mama we ari kugutera agahinda bingana gutyo agaceceka cyangwa se niba gukunda kuko mwakicara mukaganira mugashaka umuti w'ikibazo uwo mabukwe cyangwa mama we akamujyana ahandi akakujya kure cyangwa se nyine akamucaza akamugana sinumva ari niwumva hano kuri inosi niwumva umuhungu wafashe umwanzuro wo gufata mama we akamufata akamwirukana mu nzu cyangwa se akamubwira ati ngiye ibyo bintu muri kumva ntago mbishaka akica ku muryango kubera umugore uwo muhungu muzaze tumuhereza ikamba nese umva bakunzi banjye mumbabarire mumbwire ni munkize igihozo mu bakizere ko ngewe babitubwire ari nge ntago ibintu dushaka kubyumvikana ntago twakumvikana ahubwo wowe umugabo wanjye yaba nkunda yarageze akandutisha mama we ngo yaba nkunda nagenda bane na mama we ngewe nigende tayari wasenye rero nibyo nakubwiraga rero kwihangana bitabikora ubwo wowe ni wowe uri kuvuga ibintu byo guse none se ni gute wabana wowe utangiye kunyibwirira wowe uranyibwiriye ngo ngewe ngo niba adashobora ngo niba adashobora kumva ngo ibyo mubwira ngakumva ibya nyina ngo najya nabane na nyina ngo ngewe wandeke none ni gute wanzana n'ukunda nje nawe dukundana ukanyicisha agahinda ukabona nirirwa ndira umugabo wawe se ababizi umugabo wawe ababizi niyo wabimubwira ntabwo wabiganiraho cyangwa se we ntabwo yababona situation iri muri urwo rugo umugabo yiriwe mu kazi aratamumubwira ayo mateshwa abagabo ntabwo bakunda ibintu by'amatiku abantu bari muri comment ni mutubwire umugabo wawe yataha buri munsi umutahiriza ibyo bintu ahubwo abona ko ari udashobotse ari ingo nyinshi ziri hanze anga zihangayikishwe n'icyo kibazo
njyewe ngenda umunyamakuru nirwa nganira n'abantu umunsi ku wundi ari uretse zino ngo wirirwa ubona ngo iyo bavuze ngo zirara zishya utekereza ko ari nyinshi zirara zishya none se inyinshi ziterwa na banyirabukwe baba njye hano ndi ku ruhande rwa banyirabukwe donc b'abakobwa bari kubangamira ingo zacu bari kubanga banyirabukwe b'abakobwa nyine ukumva ngo nyoko bukwe niba ashyigikiye donc niba umuhungu umugabo mubana ashyigikiye cyangwa umuhungu mukundana ashyigikiye famille yiwabo ari bizagurana kugira ngo mwubake urugo rwanyu rukomeye. none se wenda ntabwo mbujije abana kumva ababyeyi babo ariko se ni gute waba wageze mu rugo rwawe nk'aho wakwicaye kumva umugore wawe ibyo akubwira rega Bibiliya yarabivuze nicyo gituma uzasiga ababyeyi ukajya kubaka urwawe kuko nabo baba barubatse urwabo gute waza uri umugabo wanjye ukajya wumva ibintu mama wakubwira ntabwo mbabujije kubumvira ariko banza wicare ubiganireho n'umufasha wawe mwashakanye mwumve ko ari byo ibintu byo kumva amabwire ngo mama yambwiye bigatuma umugore wawe ataba comfortable mu rugo rwe mugatangira ntabwo mbyumva niba ari urukundo rwabahuje mwebwe babiri undi muntu wa gatatu ari kuzama ashaka iki ibyo ngiye gusigaye twishuka ari iyo ubyaye ukenera umuryango ndabizi iyo ugize ibyago ukenera iki umuryango ndabizi rwose ni nabyiza ntabwo iyo ugize ibirori ukenera umuryango none se ni gute uri kumbwira ngo niba umuhungu iwabo umuhungu banyanga nimbyara cyangwa ningira icyo kibazo cyangwa ningira gute iwabo umuhungu batankunda nzabahonda. none mama w'uwo mugabo ntabwo we aba yarashatse mu wundi muryango we ntaba yarubatse we baba barigeze bamugira gutyo. ariko umbabarira wumva ikibazo abana b'abakobwa dufite umbabarira ucyumve kandi ukiteho ari ibi bintu ntabwo abantu bajya babiganiraho kubera yuko nyine n'ibintu bibera mu ngo ariko twe tuganira n'ababibayemo abakobwa bagenzi bacu bamaze gukora mariage ugasanga niba koko umwana w'umukobwa mwarakuranye mwariganye agize gutya n'ubukwe bwura butashye uramwambariye murabyiniye murishimye aragiye avuye mu rugo ariko ni wa muntu uhora umubwira sha nese bimeze bite sha wapi ni ibibazo arahora arira nene umbwira ngiye umukobwa ukiranga ugitegereje ngo ngiye nzasabwa baze bankwe nanjye nkingirwe mb'umugore izindi ngo nibyo bintu biri gutuma abana b'abakobwa ari gutinya kurongorwa bakavuga ngo ngiye kwibyarira ibintu byo kurongorwa ati kubona abandi barira ati sije ugiye kwishora muri ugatekereza se niba umuntu abantu bakundanye barora umudo banje mu rukundo turifasha niba ndi kukubona wari se ufite umuhungu mukundana muraryoshye mumeze neza mugeze naho mukora mariage imeze neza yabihenze cyangwa se iciriritse pfa kuba mwakoze ubukwe mwabanye icyo gihe iyo akenshi twatashye ubukwe bwa bagenzi bacu natwe tuba dufite ishyaka tuvuga ngo nanjye ngomba gukora mariage hanyuma umuntu watahiye ubukwe ejo bundi utangiye kumva ari kurira mbwira njyewe umwana w'umukobwa njye nzasigara niyumva gute cyangwa se njyewe uri kuririra ariko arizwa n'iki arizwa na nyirabukwe arizwa na nyirabukwe n'umuryango w'iwabo w'umuhungu ese ugira ngo hari ikindi kiba kimuriza mbese umugabo aba yakwitayeho ntabwo twakumvikana ari wowe buretse umugabo aba yakwitayeho yaguhaye buri kimwe ari nta kintu amafaranga arahari muratunze nta kibazo mufite ariko uhorana agahinda uri kuri ibyo urya ibyo yaguhaye urabitamo amarira kubera famiye ye kubera famiye iratuzengereje mw'ababyeyi mwe mujye mureka niba abantu bikundaniye mureke kubavangira mu ngo zabo njyewe rero reka nkubwire Gihozo as long as njye n'umugabo wanjye tumeze neza turi mu rugo rwacu nta kibazo dufite dukundana abantu bo muri famiye ye byaba ari byiza tubaye tumeranye neza ariko mu gihe tutameranye neza njyewe ngomba gufokasinga ku rugo rwanjye n'umugabo wanjye n'urukundo njyewe nawe hanyuma ko gahinda ari ngabasi ishyire okay mwahujwe n'urukundo n'ubundi mwagiye gukora mariage kubera iki mwarakundanye mubona ko bikenewe ko musazana ubuzima bwanyu bwose nk'uko mujya musezerana ngo tuzatandukanywa n'iki n'urupfu urupfu ntabwo rubatandukanyije rwose ariko famiye y'umuhungu izagutandukanya n'umugabo ntabwo bishoboka ari ngambwira ariwe bibaye guys ntabwo bishoboka ntabwo njyewe ari birashoboka nushaka ubyuve cyangwa ubyora ariko birashoboka byoreka mbwe sinatangiye nkubwira ngo naguye akazina ka Mukarukundo ese wizera ko urukundo rutsinda love always win niko bakunda kubivuga none se ni gute ngiye n'umugabo wanjye twatandukana kubera famiye ye ngo ndagiye mva mubwirana urukundo rutsinda twakundana ahubwo bo ubwabo bikazabarenga bakizana bakadusaba imbabazi bikazabarenga ari reka nkohereza urugero nuramuka ubonye kuri ino si
umuryango w'umusore wanze umukobwa bakamwanganda umukobwa akihambira akizirika akavuga ati nge nzarwubaka nimushake muziyahure. Urarwubaka urutema amarira urwubaka kubera kuzi iki ushaka uzi ikintu ushaka. ariko ayahe marira? Ababyeyi bamwe baravuga ngo ndi kurwanirira abana banjye babandi baba barabyaye. Ndi kurwanirira iki abana banjye, nzakomeza amasasu nzayacamo bazandasa nzajya gute kubera iki abana banjye, sibyo? Ube mu rugo imyaka 30 20 ningahe uhora mu gahinda urira kubera iki urukundo ruke, donc ntago ukunzwe. Uretse umugabo wa buri kimwe ariko ntago ukunzwe na famille ibyo wabyirenganyije uri umuntu uzi icyo ashaka, sibyo? Reka dukoreshe inota rimwe uko tuyikunda, uzi icyo ushaka, uri kurwanira umuryango. Hanyuma murabanye rwose nta kibazo, izo ntambara zose uziciyemo, ngo utegereje igihe ngo iwabo w'umuhungu ngo bazaza ngo bazabona ko ngo byabangamiye bakaza gusaba imbabazi. Ari aho nabereye ku myaka yanjye mfite sindabona nta nubwo ndumva umuryango w'umuhungu waciye bugufi kubera urwango bagiriye umugore ngo bajye gusaba imbabazi. Ahubwo kuva igihe nabereye ku myaka yanjye mfite, umukobwa arashyingirwa bamwangishije umusore. Izo nizo ngero mfite ngewe nzi, n'abantu muri comment mutubwire. Ugasanga umwana w'umukobwa hari ukuntu cyo dukunda twebwe tukirengagiza buri kimwe cyose. Mbere ho bagenderaga ku bintu bimwe na bimwe amoko n'icyo, ariko turi abanyarwanda ubu ntago bikigenderwaho. Ibya propaganda byavuyeho, ubu turi muri vizi imeze neza y'abaturage, twese twarisanzuye tuzi icyo dushaka naho tugana, sibyo? Ubu ngubu umuhungu asiga akundana n'umukobwa ibintu bikagenda neza nta kibazo bakumvikana, ariko bitavuze ko hatakiriho ya miryango ifata umwana w'umukobwa bakamubwira ngo uyu musore ntago agukwiriye, ntago mugomba kubana, ntago tumushaka. Abakobwa tujya tubinjiji Alice tukabinjije twebwe tukifata ngo ngewe ngo nzishingira ngo nibatabyemera ngo nziteza inda ngo bazahite banwa. Abakobwa benshi bari kugenda kubera icyo kintu ngo umuhungu yanteye inda ngo tuhita tubana ngo iwacu ntabwo bazareka kubyemera. Aho ngaho wijyanye mu gasuzuguro, wijyanye mu gaki mu gasuzuguro. Ari nushaka kubyumva cyangwa byo reka nguce mu ijambo gatoya unsubize iki kintu kandi utari yindi dace ku ruhande. Ese bira bintu mbona uhora postinga, mbabarira umbwire hano mu kiganiro, wizerera mu rukundo cyangwa wapi? Nizerera mu rukundo 100%. None niba urwizereramo ni gute uri kumbwira ibintu byose? Ari njye ndi kukubwira ni ibintu bisanzwe bibaho kandi nawe bishobora kukubaho. Ari ibi bintu bishobora kukubaho cyangwa bikaba ku mwana w'umunyarwanda akazi uri kutugenda. Banza unyemerere kutizerera mu rukundo, urukundo rwizerera mu miryango, ubwo ni byo ari reka ngize ukuri. Nizerera mu rukundo ariko aka kanya nkubwije ukuri, ari nago ngewe nshobora kwifata ngo niyahure. Uretse nkubwire ngewe famille y'umuhungu itankunze, ari nizerera mu rukundo pe. Urwo rukundo famille yawe utampaye ntago nanjye ubwaye nshobora kwizera ko 100% urwo rukundo uzarumereza. None famille y'umugabo ikwanze wagenda kubera ko ukanga umusore ukunda? Ngewe famille yawe itamunze nta nubwo twabana, nabo mbana nawe mu biki, ntago nge nabana nawe. Urwo rero ntago ari urukundo. Uretse urwo ntago rwari urukundo. No tutaza gushwana turashwana. Nese ni gute wowe ushaka kunyibisha ngo nge nago naba ndi mu rukundo? Nese uri mu rukundo gute se ngo naba ndi mu rukundo? Niba wo muryango wawe utankunze nge hawe kamuzi nge ushaka kwifata ngo nge kwicura mu muryango wawe. Nshuti zanjye ni mutubwire. No ntabyo batubwiramo, wowe ubwawe banza umbwire ni gute nge nshobora kwifata niba famille yawe itankunze, ngo unyumvishe uburyo ki nge ushobora kumbwira ngo mbane nawe famille ngiye kuza muri famille yawe street play. None se famille ni ugiye kubana kugiye kubana n'umugabo wawe? Banza unyumve, ngiye kuva muri famille yiwanjye nje muri famille yanyu. Niba nje muri famille itankunze ndaza muri famille yawe gukora miki, nge ndaza kubana nawe kugira ngo bigende bite? None ubwo umusore akabigenderamo kubera utabigenderamo niba famille yawe itankunda, wowe urobrije kunyumvisha famille yawe ikankunda kubera iki umuhungu akubwira ngo ngiye kupresenta mu muryango? Iyo presentation niba presence ni bankunde ngewe ndajya kwiyahura mu muryango ngiye batankunda kugira ngo bigende bite? Oh my god. None umuryango we niwe muzaba muri kumwe mu nzu? None se wowe muzabyarana niwe muzagira gute? Ereka ntabwo ibyo bintu ngewe wabigendera ahubwo ko mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nyoko uko ari umuntu wubashywe. Ndabizi naho waba mukagera n'umuntu wubashywe na sobukwe n'abantu biyubashye. None mu gihe watiyubashye ngo ashyigikira urukundo rw'umuntu, nise niba atagukunze ariko gutatankunda urukundo ntago rufosinga. Urukundo ntago ari itegeko, urukundo ni ibintu nyine biba bikurimo. Okay, nareke kunkunda ariko umuhungu warankunda tugiye. None se uzaba ugiye kubana nande kandi umuryango w'umuhungu utagukunda? Ari se we ntago urukunda iki kintu? Iki kintu ugomba kucyumva. Ntago nta kintu nakunda. Yesu mwiza. None se uzava iwanyu ugiye?
ngiye ku mugabo wanjye ngewe nawe mu umugabo wese aturuka mu muki ni mu giti ni mu mwese muzakora ubukwe butagira none se ngewe nzagende nicengeze mu muryango wanjye ubundi utabishaka uretse niba umuhungu iwawe batagukunda sibyo ese undi hagati aho baba banyangira iki Nese abantu bose barakundwa reka bashobora kukubonaho akadefo tuvuga nk'urugero nasa umuntu utagira defo ubundi tugaruke inyuma iyo famiye yabiri kunyangira iki nibagendera ku bintu byinshi ari tuvuga nk'urugero ushobora kuba rwose uri umukobwa mwiza ugaragara neza ugasanga famiye y'umuhungu wenda baravuze ngo uriya mukobwa w'inzobe twe ntabwo mu muryango wacu ni nk'urugero dushaka umukobwa w'inzobe cyane ugasanga wenda ni nk'urugero bakwagiye kuba uri inzobe cyane cyangwa se ugasanga ngo ntabwo dushaka umukobwa mugufi n'ibiki n'ibiki cyangwa ngo Alisa avuga yitonze ngo uriya mugore ngashanga abagore bavuga bitonze cyangwa abantu bavuga bitonze ngo bajunditse amazi ngo harya ngo sinzi ikinyarwanda bavuga ngo bajunditse iki ngo bagize gute ariko si ibyo ngibyo bigatuma bagendera ku tabana n'uwo wakunze yewe ari nkubwiza ukuri we wagenda wa musore we wowe niba utekereza kundambagiza wowe urobrije wiko famiye yawe igomba kunkunda batankunze nkanabimenya mbere yuko tukiri no mu gukundana ukagenda ari turikiri gukundana famiye yawe wenda umuntu umwe atankunze kameme nta nubwo Imana ibikurimo Imana ni urukundo tugomba kugira urukundo ariko niba umuntu umwe muri famiye yawe atankunze nta kibazo ariko mabukwe databukwe bagomba kugukunda niba batankunze nawe ntago wankunda ngo bikunde ariko ndumva umusore hanabuze umugore ubu tuvugana uramombye ni ukuri kw'Imana ariko ntabwo umve inkwa ariko kuri iki giki cyo ubwo menye ko ibintu utwandikira kuri ni scam na bya scam ari nta kuntu waba upostinga bira bintu byose ngo nibirangiza bipfa ubusa ari nge nizera mu rukundo n'urukundo ndarukunda nose ni gute njya kwiyahura oh my god urukundo rega niko tugira Alise urukundo rwanyu rubazane urukundo nyumva ntabwo ngera kumva ayo mafuti yawe uri kumbwira ari ntabwo urukundo rwanjye rwabimwe utabana n'umugabo wakunze abo bene wabo bakazaza bakuruwe n'urukundo mufitanye urukundo ruratsinda urukundo iteka ryose runyura mu bintu bikomeye cyane ariko ruratsinda wowe ugiye kuba mu ntambara ya M23 ugiye kuba mu ntambara ya Masasa nta kibazo nyirwanira urukundo ariko rwose nabyambari wigize Juliette jewe as long as mukunda yego je nizerera mu rukundo sawa urukundo ruryoha sawa ari utarararurira ngo kurya bikunanire wumva ikintu kigufasha hano mu muhogo wenda umutima wenda kuruka ari ngo unanukushireho wumagare kandi utabuze icyo kurya nibwo wamenya ko urukundo atari ibintu byo gukiniramo abantu benshi murayoba urukundo rubatwara nk'impumyi niyo mpamvu abantu benshi babaza ngo urukundo ni iki ngo urukundo ni impumyi siri topre ntabwo urukundo ari impumyi urukundo ruba impumyi mu gihe nawe uri impumyi urukundo ruba impumyi mu gihe nawe uri impumyi mu gihe uri umuntu ucanye ku maso bwira ukuntu urukundo rushobora kugucabiranya umva si uri mu rukundo ukuntu uba umeze uba wabaye ikigoryi byatashye wabyumvishe ngo byataye niyo mpamvu rero ntagomba kumva n'abo ngabo b'inyuma ngewe n'ubwo wagiye tugomba kuba niyo mpamvu rero Alise niyo mpamvu nakubwiye ngo urukundo rwa nyine ruba rwakugize ikimara abantu benshi bajya mu rukundo rukabagira ibimara donc sinzi iri jambo niba ryumvikana bakaba nyine nk'abantu badatekereza ngo handi ngo umuntu akubwira ngo niwumve gutumva amatwi aba yapfuye gute se wumva ahubwo ukunda umuntu mukunde ugende izo risque uzibone urinde nawe hanyuma ari abana benshi bari kwiyahura ngiye nzapfe nzira urukundo ntacyo bitwaye wowe ugiye gupfa wowe wigize wowe Romeo na Juliette mwigize ba Juliette nzapfe nzira urukundo ubwo nibwo bucucu rero muri kuzana mu rukundo mukarinda mwiyahura famiye zikabura abantu ngo kubera ngo urukundo okay shiti zanjye nimutubwire muri comment ese ari wowe wahitamo urukundo cyangwa wahitamo ngo famiye ngibanzi gukunde ngo nibwo wabana cyangwa wahitamo kugenda ukurikiye urukundo mukabana turashaka mutubwiye muri comment mudukize kuko ngiye naryozo hano ntabwo oya nabyo kudukizamo ari nabyo kudukizamo ntabwo njyewe nanjye mubanze mumbwire abantu mubangamiwe mu ngo zanyu abantu muzi bakuru banyu cyangwa se bari umuntu banyu bashatse babayeho mu marira kubera ko ba nyirabukwe bababangamira cyangwa buriya ba data bukwe ntabwo bakunda kubanga rwose abagore nitwe tubyivangamo
ngo niba kugura igitenge ntabwo ibyo bintu ujya ubyumva ngo umuhungu umugore wawe ngo wamugura igitenge ngo superi ngo ngiye kutakiguriye mama wawe atangiye kwagure musazi cyangwa ugasanga mama wawe wamugura igitenge ariko n'abakobwa nabo bajya bigira nabi ugasanga umugore ari kukwangisha mama wawe nabyo bijya biba hari se nabyo rwose abakobwa tujya twigira nabi tukigira inshinga yagera mu rugo agatangira kukumvisha ko mama wawe aho ntabwo mbishyigikiye ibyo bintu hari ubwo ari byiza ugasanga umwana w'umukobwa nyina w'umuntu ushaka yego arise ndagutsinze oya muri ayo ngayo tandukanye ibintu sinzi niba uri kumva iki ntabwo icyo kintu nshaka kugushije mu mutego nashakaga kugwamo ntabwo byakunda ntabwo njye naherekare ndatsinzwe ntabwo nabyemera naherekare mvuga ko ikintu nanze ni kimwe simvuze ko ari urambwiye ngo nyina w'umuntu ako kantu niko nashaka kuvuga arakomeye reka nanabisubiyemo nanabishimangire ariko nanone ntabwo waza kunyivangira mu rukundo nyina w'umuntu agize gute nyina w'umuntu byo wingusha mu mutego wawe ntabwo byakunda icyo naherekare mvuga sinigeze mvuga ko wowe umugore uri mu rugo watesha agaciro nyina w'umugabo wawe urumva ahubwo nyina w'umugabo wawe ko yagutesha n'urugo rwawe akakuvana mu rugo rwawe rero njyewe icyo nashatse kuvuga guhera kare nuko urukundo rwatsinda ariko nanone umugore uri mu rugo ntiwukubaha nyoko bukwe wakubyariye umugabo wawe kuko mama w'umuntu n'umuntu wo kubaha pe wo kubahwa cyane ariko nanone bitavuze ko nubwo ari wo kubahwa nawe yaza kwivanga mu rukundo rw'abana akababuza amahoro njye nicyo ngicyo nashatse kuvuga nawe ubundi rwose bamabukwe turabubaha cyane turabakunda mutubyarira abagabo beza cyane rero nta mpamvu yo kutesha agaciro ko namwe mukamenya aho bigarukira mugaha umwanya umuhungu wanyu nawe akajya kubaka urwe njye nicyo nahereye kare mvuga muze kutubwira muri comment mwebwe uko mubyumva mutugezeho uko bimeze ariko nyina w'umuntu arakomeye cyane wagize ngo se nareka kubivuga arakomeye ndetse cyane ariko nanone ntabwo yaba intandaro yo kugira ngo usenye urugo rwawe we n'umugabo wawe mwumvikana mukundana kereka njyewe aho byambera ikibazo kereka umugabo wanjye nawe atangiye kumva amabwire ya mama we agatangira nawe barayumva nuko batabivuga barayumva ayumva ariko ntabinyereke umugore wawe nta kintu ashoboye agira agasuzuguro barabyumva ariko ntabwo bareactinga abagabo regabura n'abantu abagabo ngeraho byambangamira kereka areactinze nyine nawe bigatangira kumwafecta ayo magambo ya mama wa gatangira uramutse ukundanye n'umuhungu murakundanye urabizi neza ko afite mama we gusa nta papa we afite ibi nibyo bintu akenshi bikunze kubaho nyine usanga akenshi abantu benshi bafite ba mama wabo cyangwa se badafite ba mama wabo ugasanga ni n'imfubyi ariko bafite bashiki babo akakubwira ati rero ngewe nakuranye na bashiki banjye cyangwa se nakuranye na mama ntabwo nshobora kumusiga wumva aho nzajya kuba ngomba gushaka inzu nini tukaba turi kumwe wabyara bakakwitaho wagira gute nyine akakumvisha uburyo ki famiye igomba kuba iri kumwe nawe ari wakemera kubana n'umusore donc umusore donc wowe wakemera ko umuhunga ibyo binakubwiye wabigendera ukajya kubana nawe kukubwira ngo ngewe ngwino tubana ariko famiye yanjye ntabwo nshobora kuyisiga ngwino winjire muri famiye yanjye tukabana mu nzu reka dukureho kuba batagukunda mukabana mu nzu bankunda reka ibyo byose tubyirengagize tujye out of topic wowe wakemera kubana n'umusore akubwiye ngo ngewe ntabwo nshobora gusiga famiye yanjye ngwino unsange muri famiye yanjye tubane n'ababyeyi banjye nka kuri abahinde babaho abahinde urabizi ko iyo umuhungu ashatse umukobwa azi iwabo w'umuhungu bakabana mu nzu imwe ukabyarira aho ngaho ibintu byose umukobwa niwe usanga umuhungu mbwira ukuntu wowe ubyumva ngewe nagenda reka tureke kuri topic twari turiho ngewe nuza abahinde kuko babana ngewe ku giti cyanjye uko mbyumva anganirije uko bakuze nyine nzi situation nagenda Garika twongera ko akantu ko batagukunda oya niko ako kantu nashaka kongera bwa mbere buretse bwa mbere wagenda noneho twongera ko batagukunda
njyewe mukunda umva ni kuzimu nahamusanga hano ubu yiyambiriye ku wundi urukundo rubaye rwa mbere reka mpite mbinywera shani icyazo rikamubwiza ukuri nubwo ngira urukundo nkihambira nkagira gute izina ntabwo ngiye kuvuga ibintu byinshi ngewe iwanyu batankunda Jamedi tu sinshobora kwiyahura ubwo nyine nakubonye uruhande uherereyemo ntabwo uzongera kunkanga ngewe njye kuba mu love is a beautiful cyane ngo love always ntuzongere kwandika ibyo bintu kuko sinzongera kubiha urukundo ni rwiza ndanarukunda ariko ntabwo nshobora kwiyahura njye ndi kubireba njye nirohe mu muriro ndi kureba njye gushya njye ngurumane ndi kubireba njye kurarandira njye kurarandira ngo kubera ngo umuryango w'umuhungu ntabwo wanguna nshaka iki ariko urizwa niki igihe umugabo watakurijije atari we wakurijije mumeranye neza abandi barakuriza gute njye ntabwo mbizi noneho hari igihe disimba ndi kukureba ubutesi bwawe ukuntu nyine uba wimereye we nkabona bajya banagukubita ukaceceka ukavuga njyewe pfa kuba icyo nshaka ndakizi njyewe icyo nshaka ndakizi njyewe umugabo wiki ni ukwihambira naho mpaka nta bintu byo gutandukana biri aha nta bintu bya divorce umuntu yiyambiriye ku wundi ukarinda upfira mu rugo dukundana kereka nawe ahindutse ariko njye mbona akankunda ewa ndumva ni gutya kuzimu tuzahaba mu muriro tuzahaba ahantu hose gipfa njye nawe tumeze gutya kereka uhinduwe n'abo bavandimwe bawe ariko ubundi finally birangira ahindutse birangira ahindutse shana abagabo bake batsindwa n'uwo mutego ni abagabo bake pe mutubwire muri comment wenda muraza kutubwira ukuntu muri kubyumva ariko ni abagabo bake batsindwa donc uwo mutego utsinda bakavuga ati ngewe ubingibi ntago nabishobora ngenza kurikira umugore wanjye ni abagabo bake bashobora ibyo bintu ariko abenshi birangira batsinzwe birangira amakosa n'undi yose akugaruka umugabo akibaza niba umushiki wanjye mutumvikana mama wanjye nimwumvikane papa wanjye nimwumvikane ikibazo kiri kuri wowe gute abantu bose bakwanga kandi turi abantu as a conclusion yanjye ni iyi ngiyi nshuti bakunzi banjye mwumvishe Gihozo uruhande aherereyeho mwumvishe nanjye urwo mperereyeho mutubwire muri comment uko mubyumva musiga ibitekerezo byanyu turabikeneye aka kanya kuko twebweho ntabwo twahuza ntabwo byumvikana muze kutubwira se bimeze bite munaduha ubuhamya uko bimeze hanyuma njyewe conclusion yanjye ni uko niba hari koko nabo bigenda gutyo umukobwa akaba yava mu rugo kubera nyirabukwe wamutesheje umutwe gutyo conclusion namuha ntago icyemezo cyako kanya ari guhita ava mu rugo we n'umugabo we nta kibazo bafitanye hama hamwe ushikame urwubake love always win nkuko nahoze kare mbivuga njyewe nicyo navuga nawe gira icyo uvuga njyewe nta kintu ngomba kuvuga kuko abanyarwanda nibo bazaduca uru rubanza njyewe negereje kubona comment zanyu kuko ibyo navuze birahagije ntabwo nakiyahura njyewe mbireba ntabwo nakiriwa mu muriro jamais njyewe kipfa yewe we umva nako muze ndumva amagambo akiri njyewe ndumva ahubwo muri comment batubwire bigishyuye ariko muze kutubwira niba ngombwa tuzakora part 2 guys muduha ubuhamya muri comment mutubwire uko bimeze mutubwire se ninde uri mukuri ninde ufite ubwana bwinshi mu mutwe ninde muze kutubwira kandi uko ubwana ubushyizemo kubera ko nako ndumva kari buzemo oya ubwo wowe uracyari umutesi ko rukundo nimumye sharadi so kufite buretse okay guys reka tubashimira cyatubanza tubinywere kuko uramvugishije njyewe icyaka ahubwo mu mezi akandi kantu gakonje humura hano kwa Danika nta kibuze so bakunzi bacu mwakoze cyane kubana natwe turabakunda cyane umuntu ko atarakora subscribe ntagende atayikoze twihaye intego yo kuzuza 10,000 muri iki cyumweru murakoze cyane ndi kumwe n'umukobwa mwiza Gihozo mwamwumvishe nubwo yantesheje umutwe ariko it's okay ntago abantu bose bumva ibintu kimwe okay bye guys bye